yuko Perezida Kagame ku murongo wa telefone yavuganye na mugenzi we Emmanuel Joao Lourenco. Uyu Lourenco uyu musaza aragaragaza ubushake buri hejuru ku kugerageza kuhuza ibihugu byombi ubwo n'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abana ariko kano kanya bo turafite amakuru acanganye mu karere icyakora turaha kugira ngo tuyasasanure hatazagira kaducika tukagereke ku kandi. Uyu mugabo aya makuru ari kuvugwa yuko Kagame yaganiriye na mugenzi we Emmanuel Lourenco nabonaga hashize iminota mike rwose presidency ibitangaje ariko hari hashize andi makuru makeya na makuru yaje akurikira yuko ejo hashize yari yanavuganye nande yari yanavuganye na mugenzi we Chisekedi Joao Lourenco umuhuze ariko dufite amakuru niba ndahita yinjira mugongo yuko Chisekedi amerewe nabi yagiye kwivuza i Bruxelles. Ibi nabyo byatangajwe na presidency y'Kinshasa mu itangazo rigenewe abanyamakuru kwarwaye urukumbi ukuntu kubyanga amakuru yacu mu karere kuki u Rwanda rukomeje kugira umuhate kuri kintu kibazo kuruta ibindi bihugu byo mu karere ntibishimangira ko ruri muri Kongo ryarimo nkuko ruri kubishinjwa nabigusubiza ko mu buryo bugera kuri butatu niba ye 23 buryo ho bicaye ku meza bayivugaho ariko bakayivugaho idahari ifite uburenganzira busesuye bwo kubabwira ngo mwadufashe nkaho turi useless nkadufashe nkaho nanu ruhare dufite muri iki kibazo ni mu bikemure mu buryo bwanyu natwe tuzakomeza dukora ibintu mu buryo bwacu ubuye 23 uyu muntambara na za rudu runani iri ya hejuru muri nabwiriya myanzuro yafashwe ye 23 idahari igishimishije mpamvu nababwiye ngo ye 23 kuri inshuro dushobora kumva yisubiye ikabumvira nabwo icyo gihe barabumviye kandi babafatiye imyanzuro badahari kohereza ingabo muri Kongo ariko bwo bari babikoze mu buryo bwiza baragiye hagati y'impande zirwana abasirikare ba South African Community bagiye batagiye kurasa ye 23 u Rwanda tuyoboye OIF Chogama herutse kubera ku butaka bw'u Rwanda harya ntitukiyoboye Commonwealth sinibuka neza hari ntibuko nibutse isunyibutsa twararangije manda yarashize ntago nibuka neza ariko menyeretse tukiyoboye impamvu nge narimba bwe ngurashe abantu hose waburashe muri biriya bihugu muri kubona ibikorwa bya Qatar biri iburasirazuba ku kibuga cy'indege none se Qatar niyo irakomeza ikanuriye ifate mu mifuka muri mujye kwangiriza ahantu yishoreye imari ese mutekereza iki kuba bino bihugu duturanye nibiturusha ubutaka n'ubuso kuki atari ibyo bikorwa byagiye ngo bishorwe se abantu batati ndaza guhita njya kurikira muvuga ngo u Rwanda rwaragurishijwe hehe nande kuki igihombo ruramutse rwaragurishijwe nk'uko umuntu rwagurishijwe harwori wagiye ndakomana baragutangira ngo udafite indangamuntu ya Qatar isubira inyuma iki gihugu ni cyacu harwori wajya mariyo tufite ubushobozi bwo kujyayo bakakubwira ngo rero mu iki gihugu ni cya Qatar mujye mumenya ko twabaguze utuntu bari bateze u Rwanda tugiye kujya mu matora rega abantu benshi buriya hariya barahasibiye utuntu bari bateze u Rwanda tugiye kujya mu matora bumvaga yuko ari igihe cyiza cyo gushyira u Rwanda hasi bisanga birangiye nta kintu bifashe rero niba Qatar igirira icyizere u Rwanda kimeze kuri gashuri imari imeze kuri mu kibuga cy'indege niba FIFA igirira icyizere u Rwanda kuri uru rwego amavuguro yakabere Kigali ntabere Brazil ntabere Paris ntabere mu Bwongereza tuzi football yateye imbere ntabere ariko subwo nabyo murabyita kugurisha aba bazungu barebye ubona u Rwanda muzi ibyo mushaka muri civilize barabize baratwizera ntibadukoroneje se bakabe babaza bakask you simple questions buretse gato biravugwa ku Rwanda rwagurishijwe nubwo ngiye nshaka hano rwaba rwagurishwe nkabo byivugiye neza wavuze uti uramutse uteye agasasu mu Rwanda ewana wabuteye wabirondoge byo gusika ngo mbisubire you and raise it is uzani fite icyicaro wakomeye mite nko kubitira mu buretse urahaze ni muri America reka ngufashe none se America nayo yaragurishijwe abandi UN nicyo twita United Nations ifite icyicaro cyayo ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko ari igihugu babonaga kigomba guhostinga kigomba kuba mu siège kuko gifite souveraineté gifite power mu bya security nta muntu uzagenda ngo abangamire cya cyicaro cya UN ni ahantu heza ho gushyira igikorwa kitajya ahandi u Rwanda ni ahantu heza ho gushyira igikorwa kitajya ahandi si yose igomba kwizera mutandukanye banza usubize UN yaragurishijwe nande hihe Ushinwa hari intwaro nyinshi za gisirikare zikora mu ntambara mu burasirazuba bwa Kongo ari nazo Chisekedi yigeze kwifashisha avuga yuko byanga bikunda zatera u Rwanda karurindimura ariko bikoresho bikomeye bigezweho bya mbere yego biva mu Bushinwa buri n'Uburusiya kuko yego kuko China n'Ubushinwa hari ukuntu ari inshuti cyane za hafi China n'Uburusiya birakorana cyane cyane baragobekeranyije barafatanye ariko buri urumva ko hano ushobora kwibaza ngo ese u Rwanda n'igisirikare cy'Ubushinwa igisirikare cy'Ubushinwa n'icya Kongo bigenda bite ariho nababwiriye ngo diplomasi y'u Rwanda yo
Let me take time to greet every person where you stay. Nzere ko meze neza wawehereye ku mugabane w'i Burayi cyangwa aho wawehereye hose ufunga iki kiganiro. Ngushimiye mbikuye ku mutima ko wowe yahisemo kubana natwe umunsi ku munsi ku biganiro turikura kandi nawe we wakanze subscribe. Don't forget to subscribe. Diriba hasi kukanu kumutu kukari hasi. Ikande ho den tubane umunsi ku munsi nawe uje uri mushyashya mu wakunze ko nge n'uvandimwe tugiye kuba tuganira ibiganiro cyo kuba tugirana n'ugende nyamuneka udakanze subscribe Rwanda Rugamba waramutse mwaramutse neza murakomeye fone yange nari menye mwamazi ariko ndabona eh ni hota profing eh menye mwamazi to neramutse neza meze neza aho meze ute abadukurikiye mumeze mutereka ntago turi kubabona ariko mu kizere dufite nuko mumeze neza udukurikiye wese atameze neza nawe wizere ko ubundi kuba ugifatanura ijisho kuba ukibitekereza ko uri mu buribwe hari amahirwe yuko bwashira kuko turi biremwa by'Imana abantu baravuze ngo niwe umuntu ugaragaza ko ufite ka filozofi ariko nemera Imana ndababwira nti ariko yo mwigira abafilozofi utekereza ko kuba mwumva ko mufite nubwo ubuhanga bwa filozofi byo bihagije gusa waravutse usanga wenda ufite ubwo bumenyi mu buryo umwe cyangwa ubundi uri umuntu uraho ushaka kwemera ngo higize ngo kubaho ngo umubumbe umwe nuko ngo haza kuba ikitwa ubundi hari byo twitaga sinibuka geography ariko hari kera niba ari feedback sinzi burya hari ukuntu tuvuga ku isi ngo cyari ikintu kimwe haza kubaho rero iturika ino migabane igenda itandukana ibice bya Afurika iravuka Oceania iravuka n'indi migabane amini inyanja za Oceania ziravuka za Atlantique ziravuka geography nari nyize cyane ariko icyo mpise nkurura nuko nsanze byinshi byaragiye bigenda kuko hamaze kwigiramo amakuru so nuko imeza ariko waba umusiyantiste mwiza waba wakumva ko ufite ubumenyi bwawe nk'ikiremwa muntu hari usumba byose ugenga ibyo byose iyo ubuzima bwahagaze nibwo utangira kwibuka ko hari usumba byose ubigenga uguha kuramba cyangwa kutaramba ugatakare ibyo byose hari ubigenga niyo mpamvu yewe mbabwira ngo hejuru y'ibyo tuganira hejuru y'uko dukoresha inyurabwenge yacu ariko hari usumba byose ubigenga mwubaha Imana munayemere ariko umuntu ukore n'ibikorwa byiza kuko biri dushaka kumiremo dukora ntabwo dushaka kundimi gusa Nshimire umupapa uhoro dusaba ko tumusuhuza uba muri Belgique. Sinzi na wibuka izina rye. Yatwe ngo tuzaje tuzamusuhuze ngara dukunde cyane. Izina shira ko tari buryo ariko ndikuri ndabashubuje aba. Sha unyandikira cyane tindi Belgique ndabakurikira harabari Belgique harabari UK harabari hari n'umusirikare w'umushuti wanjye horo nshinje tari ko kuki utajye nsuhuza bamwitaye kuzwe none reka nkuvuge niba wambwiye ngo sinjye ngusuhuza. Mwese yashize twavuganaga ari gukurikira amasomo abasirikare b'u Rwanda bari kugenda bakaza bavanga ubumenyi nubwo dusanganywe bw'abanyarwanda bavanga n'ubumenyi hirya no hino yarari cyane mu minsi yashize ntago turavugana mbwire niba yaraje sori nkumeneye ibanga ubwo nibo twabambuje kuvuga ariko bacinje ko ntajya ngusuhuza ari gusa ntari bi ntago ari mu bintu bibi cyangwa se iki ari kongera ubumenyi ku bwa bafite ngo bigenze neza Captain Kuzwe rero ukomeza umere neza niba utaraza ngo tuzahure tumene wabiri nizi rikomeze neza China no Rwanda hari ukuntu ibintu biba bimeze so nabandi mudukurikiye tutabasha kurundura amazina hari umubyeyi kuva umubyeyi niba ari umubyeyi niba ari umukobwa sindamenya watanga comment cyane kuva twamubwira ati garagaze tukubone tunagushimire ntiyongeye kwandika oya kandi yarazaga babimwita ndumva ari Diane niba ni Diane mu tugeze kuvuga hambere uvuga ati Diane niba atwumva yigaragaze hakaba nundi nawe sindamenya niba ari umumama cyangwa se wenda umukobwa witwa we bamwita nde ntago nibuka ariko ravuga ibana comment ya mbere nabo baregiye so gusa wherever you are turabakunda kandi turabubaha umve ko tugushimiye tubikuye ku mutima wowe wahisemo gukurikira uyu muyoboro wa Muhabura TV ndetse tukugezaho ibiganiro uba interese nabyo ko utaba interese nabyo ntiwabifungura ngo birebe tugushimiye tubikuye ku mutima rero ntago nshaka gutindira abadukurikira ndagira ngo banze nibutse n'abakire ko dufite platform nini twakwamamarizaho ibintu byawe bikaba byagera kure dufite platform ikurikirwa n'abantu bagera kuri million mu gihe cy'icyumweru bivuze ngo ni umuryango mugari wakamamariza ibintu byawe kuko ushobora kuba ufite ibintu byiza ariko warabuza kumenera ubyereka abantu ego uyu ni umuryango ufunguye umugari
wakamubarizaho ibintu byawe nta kindi usabwa bikamenyekana ni 0789996164 uracuruza ufite ubusitani ufite imodoka zitwara abagenzi ufite igaraje ufite ikintu cyose kingiza amafaranga wawe gikeneye abandi bakiriye yego urabafite kuko ubatse izina ariko buri haza n'abandi banarenze bikagenda neza hari umuntu ufite umuryango minyu minyuma abakiriya bamugeraho bigoranye urumva be mugeraho bigoranye agafite ababa bataka bakiriya igoserera nabo bano n'umuryango ufunguye watuvugije kabisa rero reka twanzike cyangwa reka twinjire mu kiganiro nyirizina bwana rugamba ngo wahikaze mu kiganiro ndagushimiye bwana fils kandi nishimiye kongera kuganira nawe muri iki gitondo ntekereza n'abagiye kudukurikira barabyishimira wari umaze iminsi nawe mu tubazo twabagabo nyine abagabo buriya tuboneka byagoranye ariko ndatekereza abantu bagiye kunyurwa nuko tugiye kuganira rero nateguye ibibazo bigera kuri bitatu nshaka ko tuba tuganira ukabitanga ibitekerezo nkawe nka rugamba uko ubyumva cyane ko abantu bakandi subscribe ni bakunze ibitekerezo byawe nire mpamvu bagiye no gukunda cyane ko tujyana nge nawe yego rero ni nyuma y'iminsi ibiri umunsi umwe ni nk'ibiri gutyo ni ibiri gutyo irankuri gwe ya masa 48 ubundi ni ko ko mita mbibara kuko kujya kwirukira abantu ngwashiza ya nubundi singombwa kuko baba bana bibonye ni mu minsi yashize ubwo his excellence Paul ubwo hasuka gitangazo ry'uko hagiye izahuye bahuye nibyo bahuriye muri Angola ego iyo nkuru twana yigejejeho kwa kunzi wa Muhabura none nyuma y'icyo inkuru dutangaje aje kugaragara ko kuri telefone umukuru w'igihugu his excellency Paul Kagame yavuganye na mugenzi we wa Angola hari icyo bagiye guhindura ku byatangajwe na M23 kumva ni inkuru iri kora follow up niyo twakoze wowe urabyumva ute Nitangazo rya sose kuri ryashyizwe hanze na presidence ya Angola yuko Perezida Kagame ku murongo wa telefone yavuganye na mugenzi we Emmanuel Joao Lourenço. Uyu Lourenço uyu musaza aragaragaza ubushake buri hejuru ku kugerageza kuhuza ibihugu byombi ubwo n'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abana ariko kano kanya bo turafite amakuru acanganye mu karere icyakora turaha kugira ngo tuyasasanure hatazagira kaducika tukagereke ku kandi uyu mugabo aya makuru ari kuvugwa yuko Kagame yaganiriye na mugenzi we Manuel Lourenço nabonaga hashize iminota mike rwose presidency ibitangaje ariko hari hashize andi makuru makeya na makuru yaje akurikira yuko ejo hashize yari yanavuganye nande yari yanavuganye na mugenzi we Chisekedi Joao Lourenço umuhuze ariko dufite amakuru niba ndahita yinjira mu gungu yuko Chisekedi amerewe nabi yagiye kwivuza i Bruxelles ibi nabyo byatangajwe na presidency y'Kinshasa mu itangazo rigenewe abanyamakuru kwarwaye urukumbi ukuntu kubwira amakuru yacu mu karere nta makuru agoye ejo hari umusesenguzi witwa Marichal twari turi nari ndimo nkurikira hano yagiraga amakuru yo mu karere ko yasesengura nyine abazumva wenda sinzi uko muzajya mubifata tworohe twumve ingingo dushobora guhuza Perezidansi ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo niba imaze iminsi deja bana bitangaje n'abishu yuko Chisekedi ashobora kuba amaze iminsi irenze ibiri arwariye mu bitaro by'i Bruxelles sibyo arembye hari umuntu wanyandikiye muri comment hari ngo hari igitangaza makuru niba ari Aljazeera niba ari bitangaza makuru bya hariya Belgium byatangaje ko ngo yashobora kuba yarangiritse urutirigongo ngo hari udusheshe duhuza ziriya disk turiya tugufuka two mu mugongo dushobora kuba twaratatswe na kanseri abandi bakavuga umutima bakavuga byinshi reka twe kubitinda kuko inkuru umwe arayibonye na cyane ko tutaranamenye ngo koko arwaye iki muri ibyo bishinjwe ni kanseri ni umugongo ni umutima ni ibyo turacyabikurikirana ariko tugahita tubona iryo tangazo rivuga yuko Perezida Joao Lourenço yavuganye nawe kuri telefone mbere yuko avugana na Perezida Paul Kagame ubwo nkibona no makuru nahise nibaza ntese ubwo bavuganye ari mu bitaro ari mu gitanda aryamye bavuganye se ubwo yari yandayanze aravuga ati kubw'ubukana bw'ibibazo biri mu karere reka dushaka uko tuvugana aho na mbere turashyiraho question mark ariko nk'abadiplomasi uburyo zikora bashobora no kuvugana akavugana n'uvugira Chisekedi akajya amubwira ati musubiza ibi cyangwa se mubwire ko ibitashoboka ibishoboka muri diplomasi yo twemere ko bishoboka kuko buriya abantu ba perezida bagira abajyanama bakagira n'abavugizi icyo cyo wenda ni ikintu twahita dukuramo ko nubwo byitwa ko wenda ari hera kwa muganga
ariko kuvuga kuri telefone ati bizagenda gutya nk'abagabo bahedinze ibihugu baba bagomba gukoresha imbaraga zabo kugera ku kuka kanyuma ni umugabo w'ikirenga w'ingabo za Kongo abagomba gukoresha imbaraga n'ubwo ari umusivili abagomba gukoresha imbaraga zose kugera ku kuka kanyuma ariko ahantu wenda abantu bibazaga ngo ko turi kubona makuru yuko arwari i Brussels ari mu bitaro tukaba twongiye tubona makuru yuko yavuganye na mugenzi we Jaor Lorenzo ku kibazo cy'uburasirazuba bwa Kongo ubwo byaba bimeze gute icyo cyo kirashoboka cyane kuko nubwo bavuga ngo ararwaye ntago tuzi igipimo arwayeho nibigeze batangaza ngo bavuge ngo ari muri bombone ari ku myuka ya oxygene n'ibindi nk'ibyo biba biri confidential biba bigoye kwifoto nka ziriya wapfa kuzibona igucitse ikajya hanze iriya foto baguca umutwe nyine ndi kubyumva akaba ubusutse numvise wa mugabo wa muntu wamurindaga ikinjasa mu bihe byashize ubwo bavuga ngo agiye kwivuza wa mujepe watangaje uburyo kingwa rembye ameze nabi ko bahise bamucishishene Kinshasa niko bahita babigenza ariko tunareke kuvuga ngo ni Kinshasa cyangwa ngo ni urwanda cyangwa ni hehe amakuru y'umukuru w'igihugu hari ibigomba kuba confidential niba umukuru w'igihugu ari baruko bimenya ariko tukaba tutazi igipimo biriho ashobora kuba rwaye ku gipimo kiri hejuru n'urugero nyine ngira ngo usobanure nibyo ngiye kugusobanura umukuru w'igihugu ashobora kuba rwaye ku gipimo kiri hejuru kurwara byo nta gashyirika karimo narabibabwiye abakuru b'igihugu bararwara n'abantu bambaye umubiri ariko noneho muri bwa buryo bw'inshingano zikomeye bahagazemwo abashinzwe kubacungira umutekano abashinzwe gutangaza abavugizi babo bagomba kwitwararika mu byo batangaza kabone niyo yaba ari muri critical condition ireba nk'aho mukuru w'igihugu ashobora kurwara kugeza ubwo wenda atabasha gutanga ubutumwa si byiza guhituza ngo uvuge ngo perezida ararwaye kugeza ubwo rwose umubaza ntanumve uruvuga ngo ufashe za miliyoni zirenga 90 hafi ayobora uzigize tubyite gutara uzikuye muri kondisi isanzwe ibyo bakoraga batangiye gutekereza kuri icyo kibazo umuyobozi wabo afite kandi byari byoroshye ko bimanaginga bikaba confidential ubihaye inyito nziza uvuze ko mukuru w'igihugu ari umutwe ni head of state ni buri nako babitwa head of state abantu bose baciye umutwe exactly ufashe imitwe yabo yavugiraga ya kontrogura yangirije urumva niyo mpamvu sometimes bizajya bigorana kuvuga ngo twabuze ifoto bavuze ngo ararwaye tubuye ifoto nowe ntabwo ikenewe abaturage bakeneye kumva ayo makuru ndetse n'inzego buriya zishinzwe no kuba zanabeshye bagatangaza ibyiza kuruta ibidahari nk'ubucisekedi bakavuga ati ararwaye ariko abaganga bari kubyitaho gutyo twe turi bwicare twumva ko cisekedi bari kumwitaho ibintu ari amahoro ariko ameze nabi kugeza ubwo yageze ku gipimo cya nyuma cyo kuba yakitaba imana bavuga ati bavuga ati ubuzima hariyo bari bakiri no mu bikorwa byabo bakibari bari mu gatima bari no mu bikorwa byabo kugeza ubwo ku munota wa nyuma bavuga ati umukuru w'igihugu ubuzima buranze ubwo ibikorwa byo kumugenza gutya na gutya birakurikira abaturage bahita baba shocked ariko nyine barabyakira kuko icyo twemera twese ni uko waba umukuru w'igihugu waba umusirikari waba umupadiri waba umushoferi waba umuyedepfiriye uri umuntu uzagira igihe ngapari ibyo byose uri umuntu uzagira igihe ukava mu buzima ariko tekiniki hari ni ukwitwararika muri izi nzego zo hejuru umuntu baduhedinze uburyo amakuru yaba agomba gutangazwa ariyo mpamvu kano kanya tutazi ngo Tshisekedi arembye ate birakomeye cyane ntibikomeye na cyane ko tudashaka kumenya cyane niba bikomeye cyangwa bidakomeye icyo dushaka kumenya ni uburyo inzego zimufasha kuyobora igihugu zikomeza gukora donating ibintu ariyo mpamvu turi kubona ubutumwa bugira buti yavuganye na Jaor Lorenzo Jaor Lorenzo arangije avugana na Perezida Paul Kagame stile baracyahuza imbaraga ku bijyanye no kuvuga kuri iki kibazo cy'umutekano mukiye uri mu burasirazuba bwa Kongo gusa presidency ya Angola mu byo twabanye yatangaje ntiyatangaje ngo Jaor Lorenzo yavuganye iki na Perezida Kagame Augustine biracyari confidential icyo ntago babivuze icyo tuzi twemeranyaho nuko ari ongoing situation yo gushakira ibisubizo ikibazo kiri yego ariko hari ikibazo wambaje ntagiye kure ati ibi babitangaje nyuma yo kwemera 23 yagize iti twebwe ibi biri gukorwa hagati y'u Rwanda na Congo nibitureba kuko ntibadutumiye nduhungire ariko nacyo asa n'uwari washyizeho umucyo asobanura impamvu cyangwa se uburyo M23 itigeze yitabira biriya biganiro afite uburyo yabishubijemo ariko ngende ndacyabiyerekera icyuho kirimwo niba M23 buri gihe bicaye ku meza bayivugaho ariko bakayivugaho idahari ifite uburenganzira busesuye bwo kubabwira ngo mwadufashe nk'aho turi yuzirezo mwadufashe nkaho nta n'uruhare dufite muri iki kibazo ni mu bikemure mu buryo bwanyu natwe tuzakomeza dukora ibintu mu buryo bwacu ubuye mu 23 iyi mu ntambara na za ruduru nani iriya hejuru muri hano muri nuri kivu bahura babaga bibiterurega barabashukisekedi yarabashumurije abarwanyi n'abatari abarwanyi n'abasivili bose nuvuga ngo ikintu kirwanye mu 23 cyose cyatijwe umurindi cyahawe ubushobozi kirarinzwe ku butaka bwa Kongo mu gihugu cya Kongo kubera impamvu M23 rwanda ubwo impamvu ya 23 yonyine ihombye abantu bo mu burengerazuba
biroshye ko bahishumuriza ushoboka n'udashoboka. So rero 23 rero yatangaje yuko ibikorwa byose bya ibiganiro biri kuza bakuru bihugu kuri telefone gusa wenda nkurikije uburyo ni 23 n'abanyari yo kwizerwa ishobora kuzagira iti nubwo mutadutumiye reka turebe ingingo mwaganire niba icyo zamara kuri aba civile duhora turinda duhora twita ku mutekano wabo reka tubumvire nubwo mutadutumiye ariko kuri inchuro ho Alliance Free Congo yavuze ngo ntibitureba kuko ntitwigize tugirwa ntitwatumiwe aho ngaho. So ari kubwo reka twizere. Ushaze kuvuga iki? Bivuze byatangiye kuvuga ko M23 itishimira kukuba kubona buri gihe bayifatira imyanzuro nk'abantu babana bagitekererezwa. Eh, ruvuga ngo bakuru bihugu barahuye, baravuze, baganiriye bafashe imyanzuro kubagabo badahari kandi bakomeye basurutani makenga n'abane nkabo. Bafashe imyanzuro badahari. Eh? Ese tuvuga ku Rwanda ruzajya kugihanda cyo kurasa kuri M23 no kuyirwanya. Izi mpamvu irwana tout simplement banashinja urwanda kuyifasha urwanda runagira rutundi kimu dushinja kuba hari ahubwo kuki twabayo bisigwe ikindi cyabi kimenyetso cyuko kuba urwanda rwa ruri muri yo meeting kandi urwanda rushinzwa M23 se mpamvu M23 yaba itabashije kuba yatumirwamo hariya ikibazo bibaje hari n'abakikiba hari n'abakiri kubyibaza abantu banavugaga ngo impande zirwana n'ebyiri ni uruhande rwa Kongo na M23 none impande zihuye mu guhagarika mu cyo twita ceasefire no guhagarika intambara ni urwanda na Kongo kubera iki bisa nibishinje urwanda ko rwagiye wenda ruhagaraye M23 n'urugero wende zego zageze ibisobanura nange je nagerageje guhuza impamvu urwanda rwimvovinga cyane muri iki kibazo ariko bo birafite ibisobanuro byinshi cyane ari naho twababwiye ibintu byo mu karere nyine biracyarimo za biranega nyinshi harimo amakorosi menshi bwose menshi kuko hari n'igihe tuzo tugasobanura ibintu tunagendeye ku byindongozi zavuze ejo zimwe zigahita zibivuguruza indi confusion yise z'amakuki M23 yise yidekarara nuko bibaye kenshi ridatumirwa kandi bakayifataho imyanzuro mu minsi yashize hari igerageza kwa apurikwa wibuka nk'abakuru b'ibihugu bahura mu bihe byashize ESA bakohereza bakadeploying ingabo muri Congo za East African Community Regional Force nabwo iriya myanzuro yafashwe mu 23 idahari igishimishije impamvu nababwiye ngo mu 23 kuri iyi nshuro dushobora kumva yisubiye ikabumvira nabwo icyo gihe barabumviye kandi babafatiye imyanzuro badahari kohereza ingabo muri Congo ariko bwo bari babikoze mu buryo bwiza baragiye hagati y'impande zirwana abasirikare ba East African Community bagiye batagiye kurasa M23 ahubwo bagiye guhagarikwa buri ruhande intambara ihagarare M23 irabyemera ifata ibice ikora withdraw ifata bya bice bishyira mu biganza bya East African Community nkuko bo babiyemera ati yari igaruriye Chisekedi arabyanga ati mwanze kurasa kuri M23 barabirukanye kandi yavuze ko withdraw rwose yisubira inyuma yigendeye twe dushaka amahoro dushaka ko abasivili baticwa dushaka ko nta musivili urenganye Chisekedi ati hoya abatutsi mutabanyice ntago byakundaje ntago na mekanize abarabirukanye yazanye Sadeke niri kurwana intambara niri mu bwicanyi bwa hato na hato niri mu gusamanya abagore bya hato na hato na igomara ese ugira ngo babarasa sometime nubwo twumva ngo babarashugira ngo nurugoma gusa hari giye baba barasira ku bagore babandi nuko wenda bitavugwa bibereye mu rugomo n'abantu baraho baje barabamanipira nyine babwira muje kurwanya runaka ari nabo babwiye ko baje kurwana na RDF niyo mpamvu Chisekedi tunareke kuba tuvuga ngo akakanyira rwaye ariko ni moteri yo kubibazo byananze gukemuka muri urwasirazo bwa Kongo Natika kucyo kuba his excellence avuganye n'umuhuza w'u Rwanda na Kongo gitanze umucyo mu buryo uwumvagamo unumva atanyuzwe atere commentaire tuzonya dukore patrick iki cyose nta kibazo kuko nibo dukorera yego twe dukomoje kucyo kuba u Rwanda rurimo rw'urwanda ngo kuba rigo koko M23 kuki u Rwanda rukomeje kugira umuhate kuri kintu kibazo kuruta ibindi bihugu byo mu karere ntibishimangira ko ko ruri muri Kongo ryaruma nkuko ruri kubishinjwa nabigusubiza ko mu buryo bugera kuri butatu icya mbere ni ikibazo twese tuzakomeza kwibaza by'igihe kinini ariko bazashaka ko tukinjiramo tuzaba dufite ukuri uti kuki u Rwanda rukomeza kugaragaza umuhate kuruta ibindi bihugu mwaka karere Urwanda nirwo rufite umwanzi ukomeye kuruta abandi banzi bose bari ku butaka bwa Kongo ushobora kuruhungabanyiriza umutekano Urwanda muri ibihugu byose ibi Burundi ivuga ko ifite redi tabari ejo bundi tubona batanafatitse mu mirwanire ibe Uganda ifite ADF yicira abanye Kongo ntago yica abagande ifite FDL noneho yamaze kwinjira mu gisirikare cy'igihugu cya Kongo ishaka y'ubufasha cyangwa ishaka kuzakora y'ubufasha ifatikanye n'umugabo wavuze yuko ashaka gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda bavuye muri Kongo iyo ni FDL ariyo mpamvu nababwiye ngo impamvu ubona u Rwanda nk'uko ubibona wende buri hari n'abandi babona gutyo yuko ari rwo rumeze nk'urufite umuhate muri iki kibazo kuruta ibindi bihugu nuko ari narwo rufite ikibazo nuko ari rwo rufite y'umwanzi kuruta ibindi bihugu nanone
yaba Kenya yaba Tanzania yaba ndi Rwanda nirwo buriya ruza kwisonga mu bafite umwanzu ufata isugaragara hari ideologically bino bibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo bishingiye kuri FDLR nirahamwe zarabanze ziba ideologie genocide ndakabariyo mpamvu rwafashe mu bituro uko byagenda kose Bohoya nago twabyita ko rwafashe mu 2023 ahubwo urwanda ahubwo niyo mpamvu rugaragaza gutanga ikiguzi cyari cyo cyose kugaragara muri buri mwanya wari wose ushobora gukemura ibibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo ari naho barangira barugushije cyangwa se ruguye mu mutego wo kuvuga ngo ah ko rufite igishyika ko rufite ishyaka muri ibibazo suko koko ruri kurwanda muri Kongo no way ahubwo abantu impamvu muri no minsi imera nkaho urwanda koko rwamutse kubera mu 2023 birengagiza ubukana bwa FDLR itarwanywa kuko urwanda rumeze nkaho ari rwo rwonyine rushaka kumvikanisha no kugaragaza ubukana bwa FDLR interahamwe urikumva neza kuko FDLR ntikivugwa na East African Community yego none babigaragaza bakiyeze kuko M23 wayifite ubukana nayo kugukubita urushyi ubutegetsi bw'ikinchaza ntago ariko twavuga ko bafashe M23 dore impamvu urwanda nyine ndababwiro niyo ngiye kubumvisha urwanda muri kwirengagiza yuko rufite ibibazo ku butaka bwa Kongo birubangamiye rero rugomba kwinjira muri buri kanya muri buri mahirwe rubonye yo gutuma ikibazo cy'umutekano muke kiri mu burasirazuba bwa Kongo gihagarara ibyo bisigura ko kuba bafashe M23 si ngombwa bafashe M23 ahubwo ni ngombwa bagaragare kuri buri mwanya urafata imyanzuro mu bibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo kuko gufasha M23 ntago ari yunzira yonyine rego yo gukemura ibibazo biri ku butaka bwa Kongo rega mwebwe ikibazo mufite namwe muravuga M23 mukirengagiza indi mitwe 250 mu burasirazuba bwa Kongo rwose niki kibazo nabonye kinagumwe ku burasirazuba bwa Kongo hari imitwe 250 imwe za ADF irimo za PARECO irimo za CODECO irimo za FPP irimo za RUDURUNANA irimo za RED TABARA sibyo iyo za MAIMA irimo za nyatura abazungu uri kumva iyo ni igaragara yandikika ariko muvuga ko zazimiye hezi kwica abantu za Benin na Zaituri ahubwo hari ikibazo gikomeye mu karere cy'uko abantu ijisho riri kuri 2023 nayo yeguye imbunda FDLR se muracyashaka kwivuga ko mwabagize abantu bagira ngo baba mu nsengero urwanda ni rwo rwonyine rwuza ubukana bwa FDLR kuko urwanda FDLR yagabye ibitero 2019 muri azi byakoze muri kinigi FDLR yagiye igerageza kurasa yifatikanyije n'igisirikare cya Kongo bisasu bikaza bikagwa ku butaka bw'urwanda iyo tutaze kugira igisirikare iyo tutaze kugira igisirikare gikomeye ubu ibintu biba birihiye ariko noneho ubwo bukana bwose ibitangaza makuru ryarabwirengagije indongozi za East African Community zo ntacyo nazishinge zaragerageje buriya kuko bacyohereza East African Community Regional Force bari babonye ubukana bw'ikibazo kuko wibuka hari naho bigeze kurasana n'abarwanyi ba FDLR wibuke bigeze no kurasana abasirikare b'abarundi bigeze gutana barasana n'ababajyanye hariya bahungira mu nkambi ya FDLR n'ibindi nk'ibyo nuvuga ngo urwanda ni rwo rwonyine urwanda muri kubona rwimvuvinga muri iki kibazo kumbaraga twakitewe ndizo murengera reka muri iyo mvugo ruza ubukana bw'ikibazo cya FDLR kiri hariya none bamwe muri kwirengagiza ubukana bwa FDLR iri kwifatikanya n'igisirikare cya Congo FDLR mu mpamvu nyamukuru zituma M23 nayo irwana ngimpamvu ya mbere ishobora gutuma urwanda murubona ahantu hose mukagira ngo nuko ruri inyuma ya M23 ariko mu by'ukuri kwa nyako kino kintu ushatse kwinjira hasi usese mu mizi wabona kubukana buhari bwirengagijwe ari imikorere imikoresherezwe na ideologie genocide yabibwe muri kiriya gice cyose cya Eastern DRC ariko bikozwe na FDLR mutagishaka kuvugaho ikinca saba ari kuvuga ngo nabasaza batakibasha kurwana ideologie se nawe yarashaje niyo yose ni nayo moteri y'ibibazo byose biri muri Eastern DRC ariko none kuko nta wundi muntu ushaka kuyivuga niyo mpamvu Rwanda aho ruri bubone chance yo kwinjira bakajya guhiga cyangwa se guhagarika iyo ikintu kimotivatinga biriya bikorwa ni kuva n'abo banyarwanda bari muri FDLR ruga si ukwirengagiza nkana ko Rwanda rufasha M23 kuko tumaje kubona symbols zitari munsi y'eshatu nzikubwire Rwanda aho M23 ya kintervene ndigo rwe intervene right komeza ninde zibyo numvise ndagusubiza rimo abantu nsubize kuri iyo uvuze ngo Rwanda aho M23 wa yakabaye ijya nirwo rujyayo ntabwo ari Rwanda gusa rujya muri bino bibazo by'ubuhuza na Uganda igijyayo na Kenya ikajyaho kuko Kenya buriya iri mu buhuza mu guhuza abaturage ba Kongo ariko ugasanga nta ntumwa yo M23 wa yagiyeyo Kenya former president wita Uhuru Kenyatta ari mu buhuza bwo guhuza abaturage ba Kongo ubwo abaturage ba Kongo bavuguza baribo ni M23 icyo twita process ya Nairobi ni M23 bafatwa nk'abaturage ba Kongo ikinca saba na byemera kuko bararetse haza no muhuza wayo muri iyo process ya Nairobi ubwo nuguza abaturage ba Kongo aribo M23 na leta ya Kinshasa barabyemeye bazana no muhuza wabo ariko ugasanga hariyo wenda hari intumwa z'u Rwanda Kenya ni iki nuko Rwanda
ibibazo byose barutwerera barwitirira ruba rugomba kugaragara hari ya rugashyiraho umucyo rukaragira rukagira ibyo rusobanura n'ibyo rubazwa kuko M23 aho izabiri hose kugira ngo bisoundinge neze imbere y'ikinchaso nuko urwanda hari ibisubizo hari ibibazo barubaza kuko barabirushinja rero barugomba no kumunika rero rugatanga umucyo rukanasobanura impamvu rutariyo ubwo rwifashije imibare y'ibimenyetso rugomba kuboneka rero muri buri nguni bari kuvugamo M23 kuko nyine bahora bagiruzirikaho ntago umuntu yajya kuburana hari inyamirambo bavuga ngo yisha umugore kandi umugore avuga ati hari umugabo bari bari kumwe mu ijoro ryashize uwo mugabo niyo yabatari wa mwishisha kuvuga ati giye ubwo twari kumwe byari imeze gutyo urwanda rero rugomba kuboneka rero kuvuga ruti iyi M23 mu ndushinja duru impamvu ABCD twe tutayifasha ahubwo rukanasobanura neza ahubwo igitera ikibazo bo baca hejuru kimwe yo FDL batarwanya urwanda rukabwiye ati FDL ni murebe gahunda ifite ni murebe igihe yaviriye mu Rwanda ni murebe ko byarimeze mu Rwanda ni mukora ibingibi ABCD bizahuza imbaraga zituma niyo M23 muhora mwitakana abaturage banyu mudashaka kwemera nabo kuko mwarabaretse mu bateza ahubwo abaturage bacu b'abanyarwanda mu kuba bashumuriza ikibazo kigenze gutya byagenda gutyo Rwanda rugomba kwinvovinga muri ibi bintu kuko ruri mu karere rugashinjwa niba ushinjwe rwo kugomba kugaragara kwisobanura ntubyumva se kuko ni rwifatira mu mifuka rugahamiyo ntiyagire ntumwe zijyayo bazakomeza barushinje rutana hari none n'ibirego biremere niyo mpamvu ruhagaragara rero not iko cyangwa se ntago ibyo bisobanuye yuko koko ruba ruri mu mwanya wa M23 kuko sirwo rujyaho rwonyine na Uganda ijyayo kuko nibo bantu nyine ubona bafite aho bahuriye cyane na kino kibazo cy'umutekano mu karere so rero uri kubona ko byanga bikunda byanga bikunda M23 nayo ubwayo yanagiye hakana ko idafashwa n'u Rwanda wenda ntibyahabwa gaciro bati none se mwavuga iki Yesu bambayeshya ariko kuri kwa nyako ntago abanye Kongo bafashwa n'u Rwanda ntago bafashwa n'u Rwanda turimo tugana ku musoze ka nkubaze ikibazo cyanyuma nacyo ugire icyo ukitubwiraho aragiye fu n'igisirikare n'abasirikare cyangwa igisirikare cy'Ubushinwa bakita PRA bashimangiye ko ubufatanye mu bya gisirikare biratanga butumwa ki mu karere bongeye gushimangira ubu nari ndimo mboni iyo nkuru ariko byese binsubiza inyuma ku mikorere ku migenzereze y'igisirikare cyacu Rwanda Defense Force reka mabwira kano nigeze kubabwira mu minsi yashize ngo abantu barambiye ngo amwana busigaye gukoresha imvugo zikakanye nigeze kubabwira ngo urahe Kigali umwana kandi meye arabanyita umwana ariko n'umundi we nose ko ntarazana umugore akaba nta nabana afite uretse umwe bambeshyera nawe ntaramenye ko bimeze so icyo nshaka kukubwira nigeze kubwira abantu ngo urashe Kigali uko nge mbibona waburashe mu bwami bw'Ubwongereza urumva waburashe kwa perezida Emmanuel Macron urashe Kigali niko nikukubwira waba urashe muri Jordania sibyo byindi bizo kubabwira waba urashe muri Qatar kuri kapitali no ku kibuga cy'indege sibyo waba urashe no mu gicumbi ahantu hakomeye mu bumwe bw'abarabu sibyo aka kanya ni saso rya bari guye muri FIFA ku cyicaro gikuru kubera iki bihaye iyo nyito suhaba uhamanyije n'abavuga ko u Rwanda rwagurishijwe naza kubigusubiza iyo mare kamanze babwire impamvu waburashe aho hantu hose Jordania nayishyizeho mu bwami bw'Ubwongereza nashyizeho hari ubwo handi ni hehera turebye neza kwa president Emmanuel Macron nahakubwiye igisasu kigucitse kikagukigari hamwe mu hantu hamwe gikomeye kikangiriza ibintu byinshi kuryo tujya mu bibare tukavuta cyangwa cyangirije gutya inyubako za ibikorwa remezo byasenyutse bingana gutya na gutya iki gihugu cy'u Rwanda ni igihugu cyagiriwe ikizere n'amahanga kuri tukomwe birenze ibyo mu mboni yanyu byutwo tuntu two kugurishwa Rwanda rwaratanzwe n'ibiki sibyo buriya imvugo ziravugwa kandi buriya ntiwabuza n'abavuga kuvuga urumva neza kukubwira ko rero kurasa aho ngaho kurasa mu Rwanda mu buryo bworoshye bigakunda waburasha aho hantu hose ntimugwe mu gatego ko kumva ko Rwanda rurinzwe n'ibyo bihugu u Rwanda ntirurinzwe n'ibyo bihugu ahubwo u Rwanda rwagiriwe icyizere yuko rwahabwa sindaza kubivuga gute rwagirwa igicumbi cy'uko buri kintu kizima ibi bihugu bikenera kugira ku isi cyaba no mu Rwanda na ahantu heza ho kuzaza bagatekereza ku mishinga yabo kubwo umutekano u Rwanda rufite rwigire mu ruhare n'abanyarwanda barwo bazi icyo bashatse ese buriye reka mbabaze ndabikubwira ndabigusubiza nabyo ese mbabaze urugo rwiza turushimira kuki
turushimira kukuba rutagendwa cyangwa turushimira kukuba ruhora nabashitsi nawe utsubize nakano koroshye tuve muri politiki nuko nakora n'ucabana urugo rwiza n'urugira abashitsi rugendwa rubona ibyo ruzimana none urwanda ruragendwa France irifuza kuzikagira ofisi ikomeye turi kuyobora organisation internationale francophone ruwize mushiki wabo mu Rwanda kazi wahinduye amateka yise mwe murarakaraye ngo nuko ngo ari inkota nyingo ye ngubwo ngo ye nizo nyine urwanda shogami heruka yabereye mu Rwanda ibintu byarangiye neza nta nipina ryaturitse turi ko igisaso namapine menya abashoferi cyo giye bari babwete n'abapine yanturike ni ko adahyuha ngo agenda turika hatagira n'uzabiri kodinga gusokoreza akoreza amajwi ngo ni igisaso ariho narimba bwi ngo kwangiriza urwanda harahuriye abayobozi benshi nzego zitandukanye harimo hariho n'urushariro wa gatatu petit shariro wa gatatu umwami w'ubwongereza yari inza agenda nta ni gare ryakoze impanuka aho no Rwanda harye ubushinwa se nabushyizeho ko ugize ikintu ukora akora buri yabye byaba bizambye urwanda tuyoboye OF cugame herutse kubera ku butaka bw'u Rwanda harya ntitukiyoboye commonwealth nibuka neza hari ryo yinyo ntibutse isunyibutsa twararangije manda yarashize ntago nibuka neza ariko menyeretwe tukiyoboye impamvu nge narimba bwi ngurashe abantu bose waburashe muri biri yabihugu muri kubona ibikorwa bya Qatar biri iburasirazuba ku kibuga cy'indege none se Qatar niyo irakomeza ikanuriye ifate mu mifuka muri mujye kwangiriza ahantu yishoriye imari ese mutekereza iki kuba bino bihugu duturanye nibiturusha ubutaka n'ubuso kuki atari ibyo bikorwa byagiye ngo bishorwe se abantu batati ndaza guhita njya kurikira muvuga ngo Rwanda rwaragurishijwe hehe nande kuki igihombo ruramutse rwaragurishijwe nk'uko mubona rwagurishijwe harwori wagenda kubona baragutangira ngo udafite indangamuntu ya Qatar isubira inyuma iki gihugu ni icyacu harwori wajya mariyo tufite ubushobozi bwo kujyayo bakakubwira ngo rero mu iki gihugu ni icya Qatar mujye mumenya ko twabaguze wiza kurya hano wihinjira none se ntihari abanyarwanda bakoze biga umunyarwanda arasabwa gukora ku mbaraga ze z'umurengera igihugu cyatanze amahirwe wagira ubushobozi kuba wakagisesinga ahantu hose n'umuzungu yakisesinga sibyo ibyo wenda ntago reka mbe ndetse kwinjira muri iyo ngingo muba muzi ngo cyaragurishijwe ariko ndibaza ngo cyagurishijwe hehe hanyuma cyaragurishijwe babatse amaranga muntu yanyu bari kubaha amaviza yo kubasohora muri iki gihugu ngo mugende perezida Kagame ntiyavuze ngo niba mufite ubushobozi ni mugende muhahe ariko munibuke mugaruke nta kibazo nimubona no guturayo nta mwiye kwitwa impunzi mugende muhahe nimubona bikunda mugaruke nta kibazo nyirugari rurakinguye nimubona mwana turayo muhahe muronke nimubona mushaka gusura muze ko atigeze ashyiramo se ngo turifuza ko kubera ubwenge mwagenda mugahamayo nka bya Imana bavuze ngo turashaka kwivuganira n'abantu bafashe izo mpunzi ngo bagahamayo kuko igihugu kiruzuye byakabaye bigeraho abantu dukoresha imvugo zimwe na zimwe hari menye reka nizere ko mubivuga mutebye ku Rwanda ngo rwaragurishijwe iriya mvugo irandya pe urwanda ruri gufungura amaviza ku bindi bihugu bya Afurika byose kugira ngo rwinjiremo z'uruturiremo urukoreremo murabona bano ubukomere bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika abantu batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ubwoko bwinshi bwavuye mu bihugu byinshi ibihugu bizi rero nta nimwe buriya habaye ishyano remere ndiye barabica n'abantu bari baravukiye kuri buriya butaka barabica baraza hagiye haba ubwicanyi barabamara kavukire barazikunguta bazimaramo wenda ibyo ni amateka atatugonganisha no kwibaza ngo ubwo se si byaba ari byo byagiye hato n'abatubona n'iwacu no kuko umunyarwanda ufite ubushobozi aridekarara agakora ibyo ashoboye yajya hanze akidekarara agakora ibyo ashoboye agahabwa amahirwe mu buryo umwe cyangwa ubundi ariko ikintu nshaka kugusubiza nari kari akantu kataza kubagushamo uburyo nababwiye ngo urashe mu Rwanda nawe wose wabuharashe ni uko u Rwanda ari igicumbi cy'ibikorwa by'isi byiza biremereye u Rwanda ni igicumbi ibihugu bikomeye bino tunakunda kubona mu gatego ko yego exactly ntabwo rero ngiyewe mbibona ko ibikorwa biremereye biri heavy yikuba byabaye hosted kuba byakiriwe mu Rwanda byose byagiye bibera mu Rwanda it doesn't mean u Rwanda rwagurishijwe nkuko benshi nabonye mushaka kubishyira mu mvugo wabonye utuntu bari bateze u Rwanda tugiye kujya mu matora abantu benshi buri aba hariya barahasibiye utuntu bari bateze u Rwanda tugiye kujya mu matora bumvaga yuko ari igihe cyiza cyo gushyira u Rwanda hasi bisanga birangiye nta kintu bifashe rero niba Qatar igirira ikizere u Rwanda kimeze kuri gashuri imari imeze kuri mu kibuga cy'indege niba FIFA igirira ikizere u Rwanda kuri uru rwego amavuguro yakabere Kigali ntabere Brazil ntabere Paris ntabere mu Bwongereza tuzi football yateye imbere ntabere ariko subwo nabyo murabyita kugurisha aba bazungu barebye ubona u Rwanda muzi ibyo mushaka muri civilize barabize baratwizera ntibadukoroneje se bakabe babaza bakadukura ibindi bintu bitari byiza bakigenda ariko ibyo baza tubona aka kanya ni byiza biradusigira inyungu natwe ibyo byose se ntabwo umuntu yaraguza akana akavuga ati hari ahantu undi ni wanjye ngomba gushorayo nta kibazo mushyirayo ni wanjye noze wagura ikibanza ntucyubakemo kuki bataguza u Burundi se ntibangana n'u Rwanda
iyo baza gushora ibyo bashora mu Rwanda Burundi n'ibyo yarushora wende yishimiye rabanani akaba ari ku mwanya wa kangaye mu bihugu by'ibitindi muri Afrika yego ari yo mpamvu nyine ariko uki mukunda umwanda mukunda kwihorera mu isayo uzi igikoko bakunda kuvuga ngo gikunda isayo ntimukaje mubeshyira abantu byo kuva hari umuntu ejo nabonye hari uri kibanza n'ucyubakemo wacyubakamo wagura ikibanza hano habise mwakamana ibyo muvuga ngo Rwanda rwaraguretse ibyo muvuga ngo Rwanda rwaragurishijwe mwakamara munatekereza ngo nkubundi nk'u Rwanda rwaraguzwe kuko ari rwo bahitamo kugura muri ibihugu biri mu karere rwose none icyo ni kimwe ariko none akaba ari rwo rworoshye uretse akaba ari rwo rukomeye mu mutekano ruroroshye akaba ari rwo rukomeye mu mutekano ruroroshye akaba ari rwo rufite infrastructure kandi abo bantu baruguze bakomeye gutuze rwa buragukomeye ariko ubwo nabaye ubundi abo bantu mwaza mukavuga nukuvuga ngo rero abanyafurika muracyafite n'ikibazo cyo kuba muboshye mu bwonko bamwe dore impamvu bamwe mu banyafurika bakiboshye mu bwonko nuvuga ngo baragira ngo ducupire nk'umuntu wanditse muri comment ngo twebwe urundi ngo twanze kwiruka mu bazungu mushaka kwigumira mu isayo ntambo handa nta rusengero nta ese ibyo ngiye kubisobanura urashaka ko inzu yange ntayikesha ngo tavuga ngo nagiye gukorera umukire nyine nkomeze mbe ndumwe eh singiye gukorera umukire mutazabona nubatsinze mukavuga ko ndo umucakara kuko ingenzi icyo nshaka nagiye gukorera umukire nkamukura amafaranga nanye nkazahuka nkinjira mu nzira njya bukire cyangwa nkagaragara nk'umukire nyine murashaka umuntu aho uracakaye uzi ko mumeze nk'aba bantu bihe byashize bajyaga bubakira inzu bakavamo bakavuga ngo twamenyereye kwibera mu ishyamba hari umugani bagiye baca ngo umwana w'umutindi umuterera intebe muri saro aho kugira ngo azicaremwo akava hasi ku butaka akajya azibyinamo murashaka u Rwanda ruhore ruri hasi nta infrastructure agica none ibikorwa biremereye n'ibizamuka ngo nyine ngo nuko rwagurishijwe niki cyanyura abantu cyakora ndumwe abantu bemeranye yuko imijugujugu yavuga u Rwanda yatega u Rwanda ntahamwe mubibona uko ngo ariko reka let me ask you simple questions buretse gato biravugwa ku Rwanda rwagurishijwe nubwo ngiye nshaka hano rwagurishijwe nkabo byivugiye neza wavuze uti uramutse uteye agasasu mu Rwanda ewan wabuteye wabirondoge byo gusika ngo mbisubire you and raise it is uzanifite ikicaro mite nkukubitira mu buretse urahaze ni muri Amerika reka ngufashe none se Amerika nayo yaragurishijwe abandi UN nicyo twita United Nation ifite icyicaro cyayo ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko ari igihugu babonaga kigomba guhostinga kigomba kuba mu siège kuko gifite souveraineté gifite power mu bya security nta muntu uzagenda ngo abangamire cya cyicaro cya UN na hantu heza ho gushyira igikorwa kitajya handi u Rwanda na hantu heza ho gushyira igikorwa kitajya handi si yose igomba kwizera mutandukanye banza usubize UN yaragurishijwe nande ihihe ninde wayiguze nzi nange kare nange kamu challenge ngo gatoye uri ku gihe sinzi cyo kuntu bakita kitagira igisirikare urakize ni ubu actually nkunda kuvuga bavuga Swiss ariko sinda toza niho hari banki mondiale yego asoka gabi muzena mbihuze se wakaba yibaza ibazo bitatu ubusuwisi butagira igisirikari ababuguze nibo baburindira hanze yabwo mbereke uburojike muwa muhuze buretse skandi ndi kugusubiza ubusuwisi budafite igisirikari ababuguze baburindira hanze y'igihugu cy'ubusuwisi bashyira banki mondiale waruzi impamvu muhita mugwa mwako gatego ko kugurishwa murashaka ko erega mushaka duhorana ibibazo ngo nibwo muzaryohera kuko ubusuwisi barebye babona na icyanya cyiza ni icyanya gifite abaturage bumva izo ntagondwo zitavukirayo ibyo ayo mabanda atavukirayo ibyo mubona ko buretse se ariko kukibusuko nawe umeze nka cyagi koko gishaka ngo kuko ngo gihora mu isayo ngo gikunda we sinzi uko ndazi kubyita mu kinyarwanda niba Swiss ari igihugu gifite souveraineté face au vol ryo banzutekereza ku baturage bacyo kuruta uko utekereza utundi ngo bakigura bagenda gute n'urugero gugende no kubivuga sinzi na kandi gahugu ariko uretse koko ni nibirwa ko gahugu byo nibirwa mu bugiye Vatikani wasanga Vatikani hari inzego z'umutekano zishinzwe kwirinda iri nuza bo ariko mu by'ukuri nta kugoye mu by'ukuri nta kugoye hari ntabwo kuba kuvuga ku Rwanda rwagurishijwe ntabwo aricyo kintu kibi cyaba kivuzwe ku Rwanda kandi ntibiruhagarika ku kuri kwa nyako nawe umunyarwanda afisi n'ubwo ambazaga ibyo wenda ubizi no kuri kugira ngo cyarengingire bari abantu u Rwanda rwaragurishijwe ngiye kubaha ibintu bitatu mwaba mubona umunyarwanda hari aho yabakumirwa hari ibyo yabakumirirwa gukora icyo nicyo kicyambi cyonyine wakabaye wumva sibyo u Rwanda rwaragurishijwe hari aho abanyarwanda muba mutemerewe gutura hamwe na hamwe kibagabaga hatuwe n'abanyarwanda muravuga ngo arahenze nyarutera mahatuwe n'abanyarwanda upfa kuba wifite n'abazungu bakene tujya tubabona mu Rwanda batuye za dobane n'ahandi hantu sori kuvuga dobane wenda ntabwo ariko gace kabi mu Rwanda n'ahandi n'abazungu bakenyerega babaho ariko ngiye rura rugero nari ngwaye ngo kuba UN ifite icyicaro muri Amerika nuko babonye Amerika ifite ubushobozi
bagende ku buryo yo yiyubatse yarabanjiriye yubaka UN gyeho nyuma nicyo muri mwe mudashaka gutekerezaho America yarabanjiriye yubaka isi yose irareba twashyira ikicaro cyacu ahiyubatse ni muri America urwanda narwo si ibintu bihari kera byari bihari rwarabanjiriye uri yubaka amahanga tungurwa no kubona twigobotoye genocide n'ingaruka zayo amahanga tungurwa no kubona abanyarwanda muhuje umwe mwena kakageni bati ha hano naho gushora imari bakuranye amafaranga yabo ibikorwa biremereye bahitamo ko byaza mu Rwanda kuko babonye ko hari abantu beza wo gukikiza ibyo bikorwa byari byarashobokaga ko bari kujya muri Somalia nti tubarusha ubutaka byarashobokaga ko bari kujya muri Eritrea nti tubarusha ubutaka yewe nabo baturanye Burundi naho byarashobokaga ko bari kujyayo ntago tubarusha ubutaka cyangwa se turajya kungana naho nabirenze n'ururi mitoro huje n'ibindi byo n'imiterere buriya y'Urundi n'u Rwanda rahuye bitandukiraga ikibazo cyashije uko ukuri kwa nyako nuko yego ariho byari byaratugeje muri iki kintu kiremereye igisirikare cy'ubushinwa rero PIA ni igisirikare gikomeye ku isi kuba bari kugira bati tujye nabonye mvugo muri ayo makuru narindi rimwe nyareba buratanga ubutumwa bukomeye mu karere igisirikare cy'ubushinwa hari ubushinwa hari intwaro nyinshi za gisirikare zikora mu ntambara mu burasirazuba bwa Kongo ari nazo kisekedi yigeze kwifashisha avuga yuko byanga bikunda zatera u Rwanda karurindimura ariko bikoresho bikomeye bigezweho bya mbere yego biva mu Bushinwa buri n'Uburusiya kuko yego kuko China n'Ubushinwa hari ukuntu ari inshuti cyane za hafi China n'Uburusiya birakorana cyane cyane baragobekeranyije barafatanye ariko buri urumva ko hantu ushobora kwibaza ngo ese u Rwanda n'igisirikare cy'Ubushinwa igisirikare cy'Ubushinwa n'icya Kongo bigenda bite ariho nababwiriye ngo diplomasi y'u Rwanda yo nibyo yabitega ibikomeza kwitsindira mu mabara yombi kuko u Rwanda ntiruzigera rukugira umwanzi ngo kuko umwanzi w'umwanzi warwo no ntabwo ariko diplomasi y'u Rwanda ikora nta nubwo ariko igisirikare cy'u Rwanda gikora ubu igisirikare cy'u Rwanda gikora n'icy'Ubwongereza kigakorana n'icy'Abanyamerika kigakorana n'icya Jordania Jordania ibyo byose n'ibisirikare bikomeye kigakorana n'igisirikare cya Pakistan wabyumvise aba aha hose abayobozi ba bino bisirikari sirimwe sikari bagiye bahura n'igisirikare cy'u Rwanda muri Afrika nkubwire gikora n'igisirikare cya Algeria n'igisirikare kirimo bisirikare bitatu by'injege bikomeye kirakomeye so rero mbacyaka kubereka ibintu biri typical example noti bibi y'utugambo ariho mbabwira ngo urashye Kigali ushobora gusanga warashwe n'umuntu utazi kugeza ubu nimo uranamenya umuntu wabarasa wo murashye Kigali igisirikare cya Poland Polonye Juda bwaheruka ku butaka bw'u Rwanda naregeze umwanzu uzibeshya gasumutse tuzuruhana tuzambarana kandi Polonye ni igihugu cy'inshuti ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo icyo gihe bahise bahamagaza ambasaderi wabo ngo muze musobanure uburyo muvuga ko mufitanye umubano n'igisirikare cy'u Rwanda ibyo byose nibi ubutumwa busiga no kuvuga ngo iki gisirikare mu byo mwitondera muri rusange ubutumwa butanga ku gisirikare cy'u Rwanda niba turi kubona ko bari kuvuga ati gisirikare bavuze yuko ubundi umubano uri hagati y'igisirikare cy'u Rwanda n'ubushinwa nyine ugiye gukomeza gukazwa gukomezwa gukomezwa ubutumwa butanga mu karere n'ukuvuga ngo mu byo mwitondera mwitondera igisirikare cy'u Rwanda mu byo mwubaha mugomba no gucira bugufi cyangwa muvuge mukimena sikure mu magambo kuri ariko mu byo mwitwarika kucyataka no aggression mushaka kugikorera face to face ingaruka mu mwaka ikora ni nyinshi igisirikare cy'u Rwanda muri rusange arumbaje ubutumwa biri gutanga kuba biri gukorana tibiratanga ubutumwa ki biratanga ubutumwa bw'ubutajegejezwa bw'igisirikare cy'u Rwanda niba igisirikare cy'Ubushinwa tubona ko ari byo giseringa muri Kongo ejo tukongera tukibona gifitanye umubano n'u Rwanda bwa bushushozi buri hagati muri RDF ryakorana n'abanga n'ibindi nk'ibyo byose bisiga ubutumwa yuko nyine cyongeye gushimangira yuko kitajegejezwa inama mbiri cyangwa akabanga mbibi mu kitondere murakivuga ntabwo cyarasa kuko yakivuze cyakivuze nabi ntabwo cyarasa kuko yavuze ngo kiraciriritse n'icyanabimwe n'icyanahita kibimwereka kuko avuze ko giciriritse oya kirakwihorera kakarongo gatukura kitwa rengarenga yikirenge kigucitse amazuru y'ikirenge akagira hakurya ubutumwa urabona so igisirikare cy'u Rwanda kiri mu bisirikare bikomeye bikora akazi kabyo mwibanga dukuru nk'utwo dukuru kuko yabari makiye pa report y'ibyo ntekereza biba byakozwe indani kirashimangira ko gikomeye amagambo makeye Gana Rugamba nkushimiye sinaba ngiye kure y'ukuri kandi nshimire umuntu wese waduhaye umwanya akadukurikira igikano gitangiye paka gisoje ndetse nawe watanze igitekerezo cyawe uyu muntu w'agaciro cyane kandi nawe wakunze ukuntu twaganiriye nyamuneka kanda kuri subscribe hasi unaduha igitekerezo niba araho twatanye tubwataha mwatanye ejo tugomba kuba tubikosora Bwana Rugamba nkushimiye ku mwanya wawe Fisi ndagushimiye wakoze abakurikiye kiri kiganiro kuva dutangira namwe muri inshuti nziza Imana ibahe umugisha mwakoze